haye basi umukobwa agerageje kuba yasohoka yakubitanye n'ishyano ry'abanyamakuru nyagasani. Amakamera impande zose barashaka ko bahereza amakuru. Umukobwa bamukubise ibibazo byinshi cyane. Umukobwa arazungera, yarazungereye iseri iramukubita. Muri kwa kuzungera Dujini yaturutse aho ngaho imbere yiwe nyagasani. Umusore yaramwitegereje, umukobwa byamucanze. Abanyamakuru impande zose bamuzengereje neza neza. Dujini yaramurebye amugirira impuhwe, arangije yagerageje ibishoboka byose ngo arebe ko yamucikisha abanyamakuru, ariko ntabwo bishoboka ko yabacika. Nuko umukobwa yagize gutya yitegereza kuri Dujini. Mu kumwitegerezaho gakeya abona Dujini afite amaraso menshi kuri we. Arangije yashatse kuba yamubaza ibyo ari byo. Arangije yibuka ko bari mu banyamakuru, aramwihorera ku ruhande. Mwitegereze neza, hari umudamu w'umunyamakuru yaramwitegereje. Arangije yahise ateramo ati, Dujini na Jay nimutubwire muziranye mute ko tubona murebane akana ko mu jisho. Dujini byaramurenze. Dujini yaricishije yanga kuba yagira icyo avuga. Nuko umukobwa yaramubwiye ati, Dujini uri umufana wanjye, genda nta kibazo, wakoze cyane kunyitaho. Nuko twagarutse ku rundi ruhande batwereka wa musaza umukuru ubahagarariye wa polisi yari ajyanye Dujini, yamujyanye mu modoka. Mu byibuke Dujini yari yakomeretse, yaramaze kuba yafata umunyabyaha. Nuko bafashe imodoka baragenda. Bari mu modoka afande aravuga ati, uriya munyabyaha twafashe agomba kuba yakemera ibyaha byose byabaye, ubwicanyi bwose bwabaye agomba kuba yabwemera. Nuko Dujini yaramubwiye ati, oya uriya ntabwo ari umunyabyaha twashakaga. Ati narebye kuri CCTV, uwo twari dufite kuri CCTV ntabwo ari uriya ntabwo ari we mwicanyi twashakaga. Ati mumwihorere. Nuko Dujini yaratashye agera mu rugo, yasanze mukecuru wiwe yari yamutegereje. Mama we yari ari mu rugo wenyine. Nuko mama wiwe akimwitegereza yaravuze ati, ni ibiki byakubayeho mwana wanjye, niki cyagukomerekeje? Nuko Dujini yaramubeshye ati, mama ati naguye hasi. Umukecuru yaramubwiye ati, oya mwana wanjye wimbeshya, nta muntu ushobora kuba yakomereka kubera ko yaguye hasi gusa. Ati ninde wabonye waguye hasi agakomereka? Nuko Dujini yaramubwiye ati, mama ngusaba ikintu kimwe, wambabari ukampobera. Nuko umukecuru yaramuhobeye, yarangije aramubaza ati, none se ati ngaho mbwira niki cyabaye mwana wanjye? Nuko Dujini yaramubwiye ati, mama uyu munsi nahuye n'umuntu ntagombaga kuba nahura nawe. Nuko twagarutse ku rundi ruhande, Jay yari ari mu rugo. Umusaza we yari atashye, bisa naho yari avuye ku kazi. Jay yahise amuhobera. Arangije Jay yaratekereje ati, se mbe namubwira buri kimwe cyose? Ariko Jay yongeye yisubiraho aravuga ati, umusaza wanjye ashobora kuba yarakara aramutse amenye ko nahuye na Dujini. Nuko ku rundi ruhande batwereka Jay yarafite bouquet y'indabyo. Birasa naho ari kado yari amaze kuba yafata, yaravuye ahantu ngo mu gikwe. Baratubwira ngo yaravuye mu gikwe, hari kado bari bamuhaye. Nuko Jay yaraje amaze gupfundura kado yise yikangamo. Nuko baramutwereka ku ruhande, aza kwicara ku ruhande yihebye, sinzi icyo amaze kuba yabona muri kado nyagasani. Baratubwira ngo hari inyundo abonye muri kado. Iyo nyundo twe ntabwo tuyibonye, ariko yayibonye. Ati yagiye ku ruhande atangira kwiheba, atangira kwibaza umuntu ushobora kuba yamwohereje kado y'inyundo. Ni inyundo ngo yari iriho amaraso. Batweretse ku rundi ruhande nibyo Jay yari arimo kuba yakibuka kera Dujini, umunsi Dujini habaga cyaha, umunsi bicaga ababyeyi ba Jay. Nuko Dujini yaraje ari kumwe na afande wa polisi. Icyo gihe yaramaze kuba yavuga ibyo yabonye byose, amaze kuba yashinja papa wiwe. Nuko Dujini yaraje aza kureba mama wiwe. Mama wiwe aramubwira ati, ndashaka kuza tukabana hano mu rugo. Dujini yarabyanze. Impamvu yabyanze nta yindi, yamubwiye ati, mama ndatekereza ko nshobora kuba nazamera nka papa, nanjye nkazaba umwicanyi nyagasani. Umwana yari afite ubwoba. Nuko mama we yaramubwiye ati, hoya nzakurinda mwana wanjye, ntabwo uzigira uba umwicanyi. Ati ntabwo uzaba nka papa we. Dujini yarabyanze. Arangije yabwiye afande ati, afande ndagusabye reka twijyanire, unyijyanire kuri polisi. Nuko mama we yahise amuhobera, yaramuhobeye aramubwira ati, winsiga mwana wanjye, ati guma ahangaha tugumane, uzagumana na mushiki wawe, nzabarerera hamwe, nzakomeza mbarinde, nzabafata neza. Ati nzakurinda buri kimwe cyose, ntabwo uzigera uba umwicanyi. Nuko Dujini yararize, arangije yahobeye mama wiwe. Nuko baratwereka uyu munsi Dujini yaratangiye kuba yakoroherwa, yaje kuba yafasha mama wiwe muri restaurant yiwe. Aza kuba yagerageza kuba yamufasha, mama we aramubuza ati, ntabwo urakira, uracyafite igikomere, wikomeze kuba wakibabaza. Ku rundi ruhande baratwereka undi musaza, ari umusaza w'injanga mu mwibuke, ni afande wa polisi, niwe wajyanye Dujini mu gipolisi. Afande yaraje n'amataratara. Umukecuru aramureba atari ku iki gisaza bite byacyo. Nuko Dujini yabwiye mama we ati, mama ntugire ikibazo, ati uyu musaza ni afande wanjye, ati ndamukunda, ati nta kibazo cyiwe. Dujini yaramwenyemo. Mama aravuga ati, iki gisaza gihora kiza kukureba, ngenda kiyamye. Nuko umukecuru yabahaye akanya aragenda. Nuko afande ahita abwira Dujini ati, ariko Dujini mukecuru wawe ubundi dupfa iki ko ahora ngendaho? Dujini yaramubwiye ati, oya ntugire ikibazo afande, reka tugende twicare ubwo tuganire. Nuko baraje baricara. Bakimara kwicara umusaza yise amwereka ifoto ati, Dujini iyi ni
ni ifoto y'inyundo. Hari inyundo umukobwa Jay yakiriye, bamuhaye impano, hari impano bamuhaye kado, bamuzaniramo inyundo. Ati inyundo wabuyizi? Dujini yarayirebye aramubwira ati umva afande, iki kirego ndashaka kuba ari njyewe ugikurikirana. Nuko afande yaramubwira ati hari undi muntu twe twajya. Dujini yaramubwira ati oya, iki kirego ndashaka kuba ari njye ugikurikirana. Inyundo umusore yarayirebye asanga arayizi. Namwe mubyibuke neza muri episode ya mbere iranyundo turayibuka wa musaza ari uyifite, papa wa Dujini, murabyibuka, niwe wajya kujya kwica abantu na kariya kanyundo. Twaje hano hari mu gitondo, Dujini yaraje akigera kuri station ya polisi yasanze Jay yahageze. Jay mu kuhagera yaramusuje ati mwaramutse neza madamazera. Nuko umukobwa yaramubwiye ati mwaramutse, yaramubwiye ati ninjye Dujini. Arangije aramubwira ati yego izina ryawe nari naribonye aha ngaha ko ari wowe ugiye kunyakira. Nuko Dujini yaramubwira ati hari ikibazo se ndamutse nkurikiranye ikirego cyawe nkaba nagikurikirana kigakemuka? Umukobwa yaramubwiye ati oya nta kibazo kirimo pe, njye nta kibazo rwose mfite, uramutse ukurikiranye ikirego ntacyo bitwaye. Nuko Dujini yaramubwiye ati ariko Jay nabonye hari uburyo wandebyemo igihe twahuriraga imbere y'ibitaro. Ati se hari ikibazo ufite? Ati nabonye hari uburyo wari urimo kuba wandeba, bisa naho ushobora kuba hari ibintu byinshi watekereje. Mubyibuke Jay uburyo yamurebaga yabaye nk'ushatse kumuvugisha, ariko kubera itangazamakuru ntiyagira ikintu amubwira. Nuko umukobwa yaramubwiye ati oya njye nta kibazo gihari tu. Nuko Jay yaramubwiye ati okay ngiye kuba nakurikirana iki kirego cyawe. Ati ndagikurikirana buri kimwe cyose, ndazi kuba nakimenya. Jay yaramubwiye ati ndabibona bari bakoherereje inyundo. Nuko umukobwa yaramubwiye ati yego ni inyundo. Nuko Jay yaramubwiye ati ngiye kuba nagufasha ngo ukurikirane buri kimwe cyose, urasabwa kuba wakihangana. Umukobwa yaramubwiye ati oya ntacyo bitwaye rwose ndihangana pe. Umukobwa yaramubwiye ati ntacyo bitwaye, mwe mugende muperereze mupime ibikumwe murebe na buri kimwe cyose. Nuko Dujini yaje kureba kuri kamera ahita abona ishusho ry'uwo muntu, bahise bajya kumufata. Umuntu wari wazanye iyo kado yihereza uriya mukobwa. Umusore baramuzanye batangira kumuganiriza. Dujini yatangiye iperereza. Batangiye iperereza atangira kugenda amubaza ibibazo. Dujini ari kuba yamukemanga. Uyu musore mubyibuke neza yari ari kumwe na wa musaza muri gereza. Uyu musore ngo avukana na Dujini. Dujini arimo kuba yamubaza ibibazo, ari kumuhata ibibazo, ariko umusore ari kwanga kuba yabisubiza. Nuko bakurikiranye ku mashusho neza. Dujini agenda amubwira ati wowe ndabizi ukunda kwambara inkweto z'umweru, kandi umuntu wazaniye uriya mukobwa inyundo yari yambaye inkweto z'umweru, ibyo mbikuziyo. Nuko Dujini yarababwiye ati ngiye kuba nabikurikirana neza, ati nindamuka nsanze ari we ndazi kuba nababwira. Nuko baragiye bajya kureba adresse, barebye kuri bababwiye adresse y'ahantu uwo musore atuye. Dujini aza kuba yabaza adresse, araza kureba, bagenda babaririza adresse y'uwo muntu. Mu kureba neza Dujini bamweretse adresse, Dujini yikanzemo. Adresse babwiye Dujini asanze ariho babaga mbere we na papa we ndetse n'abavandimwe be. Nuko batweretse ku rundi ruhande papa wa Dujini yaje kuba yaganira n'umudamu. Hari umudamu waje kuba yamuganiriza, ni wa mudamu w'umunyamakuru. Mu mwibuke neza yaraje aramubwira ati wa mugabo we ndashaka kumenya isano riri hagati ya Jay ndetse na Dujini, bimeze bite? Ati igihe wakoraga ubwicanyi umunsi wicaga ababyeyi ba Jay, ati uriya musore namubonye arimo kuba yavugana na Jay ndetse mbona bafitanye amarangamutima. Ati uyu munsi ati naje kuba nakirebera nabyibone n'amaso yanjye ubwo Jay yasohokaga mu bitaro. Ati nabibonye Dujini bakubitanye amaso, mbona bose ibi ikiniga cyabafashe, mbona bose batangiye kuba barira. Bimeze bite? Musaza yaramwenyuyemo aramubwira ati uzaba ubimenya nukomeza gucukumbura. Nuko twagarutse ku rundi ruhande baratwereka Jay yararimo kuba yakina za filime ziwe. Nuko Dujini yaturutse ku ruhande aje kumureba, yaraje kuba yamuhereza amakuru. Mu kwagera Dujini asanga umukobwa ari gukina. Arangije Dujini biramubabaza, nuko umukobwa yaramubonye arangije asaba umwanya bajya ku ruhande mu cyumba bajya kuba baganira bombi. Nuko Dujini yaramubwira ati Jay namaze kuba namenya adresse y'umuntu wakuzaniye iramano aho aherereye, aho aturuka. Yaraje aramubwira ati nahanga haturuka, ati reba hano, ati iyi foto, ati ndebera, ati uyu niwe muntu turi kuba twakeka ko ashobora kuba ari we muntu wakuzanyira iranyundo, ati urebe nimba wamubonye umbwire. Nuko Dujini yamubwira ati uyu musore ubona ati ni umuvandimwe wanjye, avuye muri gereza, atamaze iminsi itarenze ibiri avuye muri gereza, atariko ndi kuba namukeka. Yaramubwiye ati wambara akagasaha ukagumisheho, gashobora kuba wakikoresha mu buryo bw'ubutabazi. Muramutse muhuye cyangwa hari ikibazo ugiye kuba wagira, ushobora kuba wakanda ku kabuto, polisi igahita iza kukureba. Tayari nanjye nzaba ndi tayari. Nuko Dujini yabwiye umukobwa ati nuramuka ugize ikibazo uzi kuba wambwira. Nuko twagarutse ku rundi ruhande batwereka umusore wambaye akagofero, baratubwira ngo ni wa muvandimwe wa Dujini, ngo bamwita Hayuni. Hayuni yaraje ageze ahangaha, mushiki wiwe yarari kumwe na mukecuru wiwe, barangije bikanzemo, barangije bahise hamagara Dujini ku ruhande. Dujini
hari uwari umuhamagaye Dujin, barangije baramubwira ati babwiye Dujin ni hamwe bajya bakora za nani za autopsy muri cya kigo gipima fingerprint ndetse n'amaraso bya DNA. Baramubwira ati DNA twapimye kuri ya nyundo y'amaraso, ati dusanze bihura n'ibyo umuvandimwe wawe. Dujin byaramubabaje cyane, nuko ku ruhande batwereka wa mukobwa yafashe telefone aritaba, hari uwamuhamagaye, ntabwo tuzi ngo ninde umuhamagaye, yamubwiye hari bumusanga. Umukobwa aragenda ajyayo, arangije ati yemwe ninde uhari, ninde uri ahangaha? Umukobwa akiri aho ngaho amatara yavuyeho Nyagasani. Umukobwa sinzi niba atari umwicanyi wamutumije Nyagasani. Umukobwa arahindukira, yagize ubwoba yikangamo, bamuhamagaye, yaraje kuba yareba umuntu ariko aratunguwe, arahageze umuriro uhita uvaho. Umukobwa yatangiye kugira ubwoba ashaka kurira Nyagasani, sinzi kurikira neza gasobanuye Nyagasani, hari waje n'akanyundo. Umukobwa yahise atangira kurira. Umukobwa baratubwira ngo aha hantu ahuriye n'uyu muntu w'akanyundo niho byabereye umunsi bajya kwica papa wiwe na mama we. Nuko batugariye hano kuri polisi, hari manager wa JE uwo bakorana ngo muri filime, muri za filime ajya kina, yari ari kuri station barimo kuba bamubwira ibya adresse y'uwo mwicanyi wari waje kuba yareba JE. Nuko mu gihe bakiraho ngaho Dujin yitegereje kuri kamera, arangije abona hari umuntu urimo kuba yatambuka, ni musaza wa mukuru wiwe, wa muvandimwe wa Dujin, hari ahantu arimo kuba yakerekera. Nuko arangije Dujin yabajije manager ati se JE yaba ari he? Aramubwira ngo ari mu rugo. Nuko Dujin yarebye kuri GPS abona Dujin, abona JE, asanga ntago ari mu rugo. Yahise afata imodoka agenda yihuse kugira ngo ajye kuba yareba JE nimba atari mu bibazo. Yagiye yirukanka aho yabonye ajya kuri adresse yabonye kuri telefone kuri GPS. Hageze yarinjiye, mu kuhagera asanga JE yihebye, yari yataye umutwe, wabonaga asa n'uwahahamutse. Nuko Dujin yaraje aramwegera, arangije ahita amuhumuriza, aramubwira ati ntugire ikibazo, ntiwongere kuba wagira ikibazo, nta kintu kirube cyakubaho, ndahari. Nuko manager wa JE yarahageze, nawe aratungurwa, yaje adatuje, ntabwo yari atekanye. Mu kwitegereza neza yasanze Dujin yikikije JE. Nuko kanya JE bahise bamuvana aho ngaho bamujyana mu modoka ya polisi, baramucyuye. Mu kumugeza mu rugo Dujin yahagaze hanze. Nuko manager wa JE yaraje aramubwira ati JE arimo kuba yamera neza, ati yarakiryamye, ati ariko nuramuka ugiye kugenda, ati ntugende utamusezeye. Nuko yahise aza kumureba, aramubwira ati JE, ati umbabarire rwose kubw'ibyabaye, ati uriya ni mukuru wanjye, atariko mbabajwe n'ibintu arimo kuba yakora. Nuko JE yaramwitegereje, arangije amubwira ati Dujin ntukajye uba wakishinja icyaha, ndetse n'ibyo papa we yakoze ntukajye ubyishinja. Nuko barakomeje baraganira, bigeraho bose barasinzira, ariko JE arakanguka, arangije atangira kuba yakora kuri Dujin. Mu gihe ari kumukoraho, mubyibuke neza, Dujin ni umupolisi, yahise amufata akaboko arakanguka. Arangije nuko JE yaramubwira ati nizere ko utakishinja icyaha, amakosa papa we yakoze nta mpamvu yuko wakomeza kuba wayishyiraho ngo ukomeze kuba wakibabaza wicuza. Nuko Dujin yaramubwira ati oya nta kibazo. Nuko JE yaramubwira ati Dujin, ndakwinginze basi uzajye wubahiriza isezerano, ndakwinginze uzabeho ku bwanjye, sibyo? Niba hari ikintu na kimwe wicuza, niba hari icyaha wishinja, ati kugira ngo wumve ko ngize amahoro, ati ndagusabye ntuzagire ikibazo na kimwe uteza, ntuziyangize na rimwe. Nuko Dujin yabwiye JE aramubwira ati umva, kugeza muri aka kanya bisa naho ngo ufite ideni, uzankoresha uko ushaka kose, wankoresha neza wankoresha nabi, ibyo ushaka byose uzabinkoreshe. Ati igihe cyose uzaba ubishaka uzabe wambwira, nzajya nza kukureba, ndetse nundambirwa uzanyirukane. Nuko Dujin yarasohotse, bisa naho amaze kuba yamusezeraho, agiye kuba yataha. Dujin yarasohotse ahagarara hanze, arangije mu gusohoka yahise akubitana na musaza wa JE. Arangije umusaza wa JE yahise agenda yirukanka, ashobora kuba yari afite ubwoba ko uyu musore ashobora kuba yiciye mushiki we. Yaragiye arareba, asanga mushiki we nta kibazo afite, arangije aragaruka abwira Dujin ati ndagira ngo uva aha ngaha ntuzongere no kuba wanahagaruka. Nuko Dujin yaramubwiye ati oya ntabwo ushobora kuba nahava hano, ati ni njye muntu wenyine ushobora kuba wahagarika muvandimwe wanjye, ati nta wundi muntu ushobora kuba yamuhagarika. Nuko mu gihe tukiri aho ngaho, wa muvandimwe wa Dujin yahise amuhamagara kuri telefone, arangije aramubwira ati
wa musore we wamaramaje ibintu wigize, ati ngiye kuba nagukorera gashya, ati ngiye kuba nakangiza buri kimwe cyose kikuri iruhande, cyane cyane abo bantu ukunda cyane, ati Jay ako gakobwa ngo wapfiriye wasariye, ngiye kuba nakangiza nzagakatakatamo ibice bice, n'uwo musaza wiwe ati nzabangiza nabi cyane, nzabakatamo uduce duce ku buryo mbagira nk'inyama ziseye, ku buryo ushobora kuba wabareba ntube wamenya ngo iyi sura ni iyande. Nyagasani umusore ni umugome. Nuko ku ruhande Jay musaza we yaje kumureba yarakaye cyane, nuko Jay yaramubwiye ati umbabarire kuba ntakubwiye buri kimwe cyose, ndabizi byakurakaje. Nuko umusore yaramubwiye ati oya ntugire ikibazo, ati erega mba mfite impungenge z'uko ushobora kuba wagira ikibazo, ati ntabwo nifuza kuba nakubura, sinifuza kuba nabona wansize. Nuko umukobwa yaramubwiye ati ntugire ikibazo, ati uri umuvandimwe wanjye ntabwo nagusiga. Nuko twaje hano ku ruhande, twaje hanze, hari umukobwa waje atwaye imodoka, imvura yari iri kugwa, arangije agenda yitegeza ati se nibyo byabereye ahangaha. Yahamagaye wa mukobwa Jay aramubwira ati umva mwana, ndi hano hanze nari kuba nakureba, ati ariko ati ndabona bisa naho hakinze. Nuko ku ruhande mwitegereze neza, Dujin yarahagaze ku ruhande batabizi arimo kwitegereza. Nuko Jay yarasohotse aje kureba wa mukobwa mugenzi we, arangije asanga Dujin ari aho ngaho, arangije yaraje ahita aza n'umutaka, yaje n'umutaka. Dujin yarahagaze wenyine, umukobwa ntabwo yarazi ko Dujin ari mu rugo. Dujin mu byukana umupolisi aba yaje kuneka hatagira umuntu uza kuba yagirira nabi Jay. Nuko Jay yaraje aramubwira ati umva, ati se kubera iki waje kwinyagiza mu mvura? Nuko Dujin yaramubwira ati ntugire ikibazo, ati njyewe ati ndi umusirikari, ati nta kibazo cyanjye, ati nta kintu gishobora kuba cyambaho. Nuko wa mukobwa yaraje arangije abwira Jay ati Jay ati se wowe ninde muri kumwe ko ntasanzwe muzi? Nuko Jay yaramubwira ati ni umushuti wanjye, ati ariko ni na afande, atari mu kazi kiwe, ati ni umupolisi mukuru. Nuko umukobwa yaramubwira ati ati okay none se yaje mu nzu se nawe tukaba turi kumwe mu nzu, ati nimba anakurinze akurindire mu nzu. Nuko Dujin yarabyemeye ajya mu nzu, ajya kuba yarinda Jay ari mu nzu. Nuko Dujin yaritegereje, nyuma yaho wa mukobwa yarabasezeho arataha, arangije Dujin aragaruka, ariko aza kuba aje kubika umutaka, yaraje kuba yabika umutaka mu kuzamo ahangaha yinjiye muri ka warehouse akubitana na wa mu bro wiwe. Nuko wa muvandimwe we yese amubwira ati wa mushenzi we, ati uriya mukobwa ari he? Ati Jay ari he? Umusore afite akanyundo. Yaramubwiye ati ndashaka kuba namwica, ati ngiye kuba namwicira mu maso yawe nawe ubwawe wumirwe, ati agahinda kose uri buze kuba wagira. Nuko Dujin yamubwiye ati kuse ubundi urashaka iki wa musore? Nuko umusore yamubwiye ati umva we wangije umuryango, ati wacunze igihe nari ndi muri gereza, urangije ibintu byose urabisandaza, ati wangiza umuryango wacu urawusenya, ati papa atandukana na mama ndetse n'abavandimwe bacu bose kubera kari agakobwa konyine ngo wakunze, ati se ubundi wagakunze mwiki kari agashinze? Nyagasani mu nyumvire. Nuko umusore Dujin yamubwiye ati brother wanjye, ati ndabizi uri umuvandimwe wanjye, atariko reka ibintu tubireke. Umusore yamubwiye ati oya waribeshye. Nuko ukanya umurwano wese utangira, yamubwiye ati umva ngiye kuba nakurangiza, ati kari agakobwa, ati nindangiza ndahita njyaho nkanyureho, ati ndakagira capati we wenyine wirebera, ati kandi urazi ko wabibona, ati ibyo wakoreye famiye yacu kubera kari agakobwa, kujye gukunda agakobwa ugahita usenya umuryango, ati ngiye kuba nakihorera, ati ngishyure. Nuko Dujin yamubwiye ati oya nta kintu ushobora kuba wakora mu gihe nkiriho, ati biragusaba ko ubanza kunyica mbere yuko ujya gukora ku bandi bantu. Nuko mu gihe bakira aho ngaho wa mukobwa ku ruhande yaje guhamagara Dujin. Nuko ako kanya bahise bikangamo batangira kurwana, wa musore atangira kuba yaza kurwana, aramubwira ati umva ati ka gakobwa ndakabonye sha wari wakamishe ngiye kuba nagahitana. Umusore yahise akuramo icyuma ngo agiye kuba yajya kwica Jay. Yaragiye umusore mbere yuko ajya kugenda, Dujin yaraje aza kumufata, mu kuza kumufata ku bw'impanuka wa musore yamuteye icyuma. Umusore yamuteye icyuma agiteye umuvandimwe we, arangije byaramurenze nawe yise acanganyikirwa, ntabwo asanzwe ari umwicanyi. Nuko gereza yaragira muhindura imugira umuntu w'igisarigoma, umuntu w'ikihebe. Nuko ako kanya Jay yaraje aza yirukanka, wa musore ashobora kuba yamaze kugenda. Jay akimara kuhagera yasanze Dujin bamuteye icyuma yarembye, ahita ahamagara ambulance bahita mujyana kwa muganga. Nuko baratwereka ku rundi ruhande Jay yaricaye kwa muganga ategereje, baratubwira ngo Dujin bamujyanye mu ibagiro ari ku iseta, bagiye kuba bamukorera operation yo kumubaga. Nuko ku ruhande mukecuru wa Dujin yaraje aza ari kumwe na mushiki wiwe, basanga Jay yicaye wenyine byamurenze. Nuko baramubajije ati ese byagenze gute umuhungu wacu, byagenze bite? Nuko Jay yarababwiye ati umusore wanyu bamuteye icyuma. Mushiki wa Dujin yaramubwiye ati se ninde wamuteye icyuma? Nuko Jay
nta kindi yakoze, yabuze uko yabigenza. Arababwira ati bambwiye ko ari umuvandimwe wiwe. Nyagasani, umukecuru yarihebye, ibaze kumva ngo umuvandimwe yateye icyuma umuvandimwe wiwe. Nuko hano ku rundi ruhande uko baganiraga, Dujin yari ari muri koma, arangije arabumva arakanguka. Mu gukanguka yarahindukiye, mu kwitegereza neza asanga mushiki wiwe ndetse na mukecuru wiwe baje kumureba, nibo baje kumurwaza. Nuko twagarutse hanze, musaza wa Jay yaje kureba mushiki wiwe, yaje yirukanka kuko yari yumvishe ko mushiki we ari ku bitaro, arangije ahita amucyura. Nuko nyuma y'imyaka 12 baratubwira ngo umukecuru yagiye kureba umusaza muri gereza, ajya kumureba ati wa kigabo we, wa gisaza we, ati kubera iki wafasha abana ukajya kubagira nabi? Ati reba umwana waragiye uramuhindura umwicanye nkawe. Nuko umusaza yaramubwiye ati mbega byiza cyane, ati biranejeje cyane, ati uriya mwana wanjye rega, ati iriya ni imfura yanjye, ati pe, ati uriya ni uwanjye rwose. Ati ibaze ko atumye uza kundeba, imyaka 12 yose yarishize utaza no kundeba, waranze kuza kunsura. Nuko umukecuru Prito yaramubwiye ati wa musaza we, ati ndagusabye abana banjye bajye kure. Nuko umusaza yaramubwiye ati umva, ahubwo n'umwana wanjye Dujin nawe ndari mukumbuye, ati yaba nawe yakaje kunsura. Nuko umukecuru yaramubwiye ati umva, Dujin ntago ari umwana wawe, umwibagirwe. Ati wowe urifata ugafata abana ugashaka kubarira nk'uko papa we yakureze, ati uri umugome, uri umwicanyi. Umukecuru yatashye ababaye, arangije yahise aza kureba Dujin ku bitaro. Dujin aracyaryamye, aracyari muri serumu. Nuko umukecuru yaje aramubwira ati umva muhungu wanjye, ati uri Imana yampaye, ati nukuri, ati nta kintu nashimira Imana nko kuba yarakumpaye. Nuko ku ruhande hari abari bari kuba bareba amakuru, baratubwira ngo wa umusaza wishe ababyeyi ba Jay, ngo umuhungu we mukuru ati yatangiye kuba yagaba igitero kuri Jay nyirizina mu rugo rwe, arashaka kuba yamuhitana. Uyu munyamakuru mumwibuke neza, asanzwe akurikirana ino nkuru kuva yatangira, kuva ababyeyi ba Jay bakicwa kugeza n'uyu munsi. Nejo bundi yari ari kumwe n'ura musaza muri gereza. Nuko hano baratwereka Jay yaraje, haraho Jay yaraje, sinzi waje kuba yavugisha, yaje kuba yareba Dujin kwa muganga. Dujin yarakiri kwa muganga, araza aramuganiriza, aramubwira ati se Dujin, ibi ni ibiki bitubaho, kubera iki ari twe bibaho? Ati se twakoze iki, niki twagomeye Imana ku buryo tubaho muri aka gahinda? Reba bimaze imyaka myinshi cyane, kuva turi mu myaka za 14, urabyibuka kuva tukiri abana tukiga segonderi. Ati reba ibintu byose byagiye bitubaho, kubera iki ari twe byahisemo? Dujin byaramurenze. Jay yarakomeje aramubwira ati Dujin, ati se ubundi byagenze gute kugira ngo twisanga aha ngaha? Dujin byamucanze, yabuze ikintu yavuga, byamurenze. Nuko Dujin yagize gutya, azamuna akaboko, yaje kuba yakora ku mukobwa. Umukobwa arimo kumwitegereza, Dujin nta kintu arimo kuvuga. Umukobwa nawe yarakomeje aramwitegereza. Nuko twavuye aho ngaho tugaruka aha ngaha, hari umusore, hari agasore ku ruhande kaje, nakandi gasore ubona gakiri gato nako gafite za maske, kambaye n'ingofero. Yaraje abwira umusore ati hari umusore yaje kureba hano, aramubwira ati umva, nabonye mama wawe na papa na mushiki wawe, ati nabonye ari beza. Umusore avuye aho ngaho arongera aragenda, yaragiye aza aha ngaha. Akimara kuhava aho ngaho yarari, uyu musore ntabwo tuzi ngo ari mu yihe gahunda, yaraje akomeza kuza ari guseka, araza aramubwira ati umva, ati kuri restaurant mama wawe akoreraho naje kuyirebaho, ati nayibonye, ati mama we namubonye na mushiki we namubonye. Nuko twavuye aho ngaho tugaruka kuri Dujin, yarakiri kwa muganga, ntabwo arakira, aracyarwaye. Mubyibuke neza, amaze guterwa ibyuma inshuro 2 n'abagizi ba nabi, kandi nta cyumweru kirashira. Ejo bundi bari bamuteye icyuma, none n'umuvandimwe nawe yamuteye ikindi cyuma. Nuko yagize gutya, yakubitanye na Jay, aramubaza ati ko se wa mukobwa we watashye koko ukajya mu rugo, uraba mu bitaro kugeza ryari? Ati urategereza igihe nzakirira, urabizi nzakira ryari? Nuko umukobwa yaramubwiye ati oya, ati njye ibyo ntabwo ngiye mbyitayeho, njye icyo nitayeho n'ubuzima bwawe, ugomba kuba wandeka, ntabwo ugomba kuba wanyirukana, ngomba kuba nagukurikirana kubera ko ninjye wateye impanuka, ibyakubayeho ninjye wabiteye, wakomeretse kubera njyewe. Nuko Jay yavuye aho ngaho arataha, agera mu rugo aricara, yagumye gutekereza ibyo we na Dujin bagendaga baganira n'uburyo bagiye babanamo kuva na mbere hose. Nuko kira aho ngaho hari telefone yamuhamagaye ku kazi, babwira manager wiwe bati
turamwirukanye umukobwa wawe, ati yamaze kwangiza izina rye ryarangiritse mu itangazamakuru, ntabwo azongera kuba yadukinira filime, baramwirukanye. tuvuga ngo tugaruka hano kuri gereza, wa munyamakuru kazi yaje kuba yareba papa wa Dujin, atangira kuba yamubwira amagambo mabi cyane, amubwira ati wa kigabo uri ikicanyi, uri inyamaswa. Umugabo yashatse kuba yamwica, kubw'amahirwe hari abasekirite bahise yamufata, Imana yakinze akaboko, nuko baratwereka Dujin ngo nyuma y'ukwezi, yari yashize ukwezi, Dujin yari amaze kuba yakoroherwa, kandi bari baremeranyije we na Jay ko bazafata umunsi umwe bakaba batemberana, bakirirwana bari gutwika umunsi umwe basohokanye. Nuko baraje bafata imodoka barajyana, nuko bari mu modoka Jay yatangiye kuba yagenda baza Dujin ati se Dujin, hari umukobwa waba warigeze utereta nyuma yanjye? Nuko Dujin byaramurenze, arangije ahita afata amazi yo kunywa, yabanje guparika akamodoka biramurenga, arangije amurireba ati ko wa mukobwa we bite, turabona njye nsa n'umuntu wahuye n'abakobwa. Nuko umukobwa yaratunguwe. Jay byaramurenze, Dujin yafashe amazi arakomeza aranywa, bamubajije ikibazo aratungurwa, nuko Jay yarasetse cyane aravuga ati birasa naho ushobora kuba nta muntu uratereta. Barakomeje bagenda baganira, agenda amuvugisha, ariko Dujin yari afite amasoni menshi cyane, yaramwitegereje aramureba. Nuko arangije Jay ahita areba hirya ku ruhande, aravuga ati wasanga hari nakomeje kugutera isoni, reka mbe ndetse. Nuko bavuye mu modoka baza ahantu mu gashyamba, Jay yamuzanye ahantu mu gashyamba bariho basohokera, arangije bageze ahangaha aramubwira ati umva, ati nk'iyo wenda nigunze cyangwa nagukumbuye, iyo nibutse ibihe twagiye tunyuranamo, ati nahangaha njya nkunda kuba naza gutemberera. Barakomeje bagera ku mazi, barakomeje barya ubuzima, umunsi w'abana muremure, abana bari isi, barakomeje bajya ku byicundo, bajya hehe na hehe, bari isi uwo munsi. Nuko twavuye aho ngaho birasa naho bari batashye mu rugo. Jay ageze ahangaha yarahagaze ariyumvira, sinzi Jay ngo ari kwihe gahunda. Nuko Jay yahise akomeza. Nuko tugarutse ahangaha baratubwira ngo wa munyamakuru aracyari kugenda atangaza buri kimwe cyose, amakuru yamaze kuba yayakwirakwiza ahantu hose, atangaza ya nkuru yose yagiye amenya kuva mbere hose, kuva umunsi ababyeyi ba Jay bicwa. Nuko Dujin aranga telefone yaramuhamagaye ku kazi, baramubwiye ati amakuru yawe twabashije kuba twayamenya, hari umunyamakuru waje kuba yatubwira, atubwira ibyabaye byose kuri papa wawe, ibyo papa we yakoze byose mu myaka 10 yashize. Nuko ako kanya Jay yavuye aho ngaho agenda yirukanka ajya kwirebera Jay. Ni Dujin yagiye kureba Jay. Aya mazina yabo arimo kugenda ncanga, Jay na Dujin birancanga cyane, munyihanganire. Nuko bavuye aho ngaho yafashe Jay baratahana baragenda. Nuko bageze aho ngaho ashaka kuba yamusoma, ariko agerageje biramunanira, byaramunaniye. Dujin nibwo bwa mbere ari kuba yagerageza kuba yakegera umukobwa, byaramucanze, arangije ava mu modoka. Tugaruka hano kuri polisi baramuhamagaye, bahamagaye Dujin baramubwira ati Dujin ejo ntuzaze ku kazi, ati twamenye buri kimwe cyose, ibyo papa we yakoze byose twabimenye, twabisobanukiwe, hari umunyamakuru wabitubwiye ngo wabikurikiranye kuva na mbere hose, ati nushake ejo ntuziriguza ku kazi. Sinzi nimba bamwirukanye, nimba bamuhaye ka konje ntawamenya. Nuko Dujin yaraje agaruka mu modoka abwira wa mukobwa ati nta kibazo tugenda. Umukobwa aramubwira ati umva, ati ndabona ushobora kuba utameze neza, atariko igihe uzajya wumva utameze neza tuzajya uza kundeba tube turi kumwe. Nuko yaragiye, umukobwa yinjira mu nzu. Dujin yarakomeje, ageze imbere ariyumvira avuga ati akose ndumva ntameze neza, ndumva ntatuje. Ati kandi umukobwa yambwiye ati ninzajye numva ntameze neza nzajye nza kumureba. Umusore nta kindi yakoze, yahise akata akamodoka arigarukira, yaraparitse aragaruka aza kureba Jay. Arangije yarinjira aramubwira ati Jay ndagarutse. Ati sugarutse kubera iki? Ati warambwiye ngo ninzajye numva ntameze neza ntafite amahoro nzajye nza kukureba. Ati none kugeza muri aka kanya nanjye ntabwo ntekanye, niyo mpamvu nje kukureba. Ati Jay nakubeshye, usibye ko nihagararaho bya bindi bya kigabo, naho ubundi narashengutse, umutima wanjye wose wamvuyemo. Mu by'ukuri iyo ndarimo kuba nakubona mba numva ameze nk'umusazi, ndagutekerezaho bikandenga cyane. Ati birandenga ku buryo nanjye ubwanjye niyibagirwa, simbashe no kuba nakikontorora. Nuko Jay yaramubwiye ati nta kibazo ngwino twijyanire. Baragiye bararyama birirwa bari kuganira. Nuko twavuye kwa Jay, bwarakiye mu gitondo Dujin yagarutse ku kazi. Yaraje akigera ku kazi yahasanze abanyamakuru benshi cyane bari bamutegereje. Nuko batangiye kuba bamubaza ibibazo, ndetse na Jay yarara aho ngaho barimo kuba babakoresha ama interview, bababaje ibibazo byinshi cyane. Nuko baza kugeraho baza kuba bamenya ko
papa wa Dujini yagerageje kuba yakica umunyamakuru. Dujini barabimubwiye, nuko Dujini arangije hari uwahise ababwira ati musaza wa Jay yagiye kuba yakorana n'uwo munyamakuru bajya kubaza papa wa Dujini ku byaha aregwa byo kuba yagerageje kuba yakica umunyamakuru. Burya musaza wa Jay nawe ari muri ba bantu bamwe b'abashinjacyaha. Yaraje atangira kuba yamubaza ibibazo. Mbere yuko atangira kumubaza ibibazo, umusaza yise amubwira ati wa gasore wenda kwibutse sha, ati niwe niciye ababyeyi bawe, ati nakwiciye ababyeyi ndangije nkwicira n'abakwadobuse, ati se ubu uratekereza ko noneho icyaha cya gatatu ngiye kuba nagukorera ni ikihe? Ubu ngubu ati mushiki wawe niwe ugiye kuba yakurikirana utahiwe. Nuko umusore yamubwiye ati ese uratekereza ko ibyo ngibyo ushobora kuba wabibasha? Umusaza yaramurebye aramubwira ati nakoze nabibashije inshuro ebyiri. Ati rega unibuke ko Dujini ni umwana wanjye, ati ni umuhungu wanjye, agomba kuba yansimbura mu kazi kanjye, ni impano yanjye, yavukanye impano nk'iyanjye. Ati ubyibuke neza, umwana w'umwicanyi nawe agomba kuba umwicanyi. Icyo ngicyo ugishyire mu mutwe ukibuke neza. Dujini ntabwo uzi aho aba ari n'uriya mushiki wawe, ntabwo uzi icyo ashobora kuba yamukoresha. Akanya kariko kose uzajya kumva wumve yamurangije. Umusaza yaramwenyuye nyagasani. Uyu musaza afite iterabwoba. Nuko umusaza wa Jay akimara kumva ibyo ngibyo byaramurakaje, ashaka kuba yaza kurwana n'umusaza, bahise baza kumufata. Nuko bwarakiye mu gitondo batwereka Dujini hari aho yari yerekeye. Dujini yarakomeje aratambuka, sinzi aho yerekeye. Kureba neza birasa naho ari kuri sitasiyo ya polisi, yaraje kuba yareba umusaza. Nuko papa wa Dujini baramutambukije ku ruhande ngo bari barimo kuba bamwimura, hari gereza yari arimo bagiye kuba bamwimurira mu yindi. Nuko Dujini yari arimo kuganira na wa afande wiwe wa musaza. Papa wiwe yaramubonye biramunezeza cyane, ariko ababazwa nuko abonanye Dujini n'umuafande. Nuko Dujini baramuhamagaye bamubwira ko hari icyaha gikorewe ahantu bishe umuntu. Yaragiye ajya kureba. Nuko Dujini amaze kuba yagera ahantu habereye icyaha, yaritegereje asanga umwicanyi wahakoreye ubwicanyi yasize n'akanyundo. Byaramubaje cyane. Dujini yasanze umwicanyi yica nka papa wiwe neza. Nuko yitegereje video kugira ngo arebe ko byibura yamenye umwicanyi. Hagaragayemo abasore babiri bambaye kimwe basa n'abicanyi, ariko ntabwo amasura yabo agaragara neza. Nuko twavuye aho ngaho tugaruka kuri wa munyamakuru kazi. Bari bamufashe mu majosi, ni wa muvandimwe wa Dujini. Sinzi ibyo ari kumubaza. Nuko akira aho ngaho hari icyakomye ku ruhande, arangije amurekura ahita ajya kwitsimba. Umunyamakuru yatangiye kuza yitegereza n'ubwoba bwinshi cyane. Niba kano gafilime wagakunze, nkandira kuri like, unambwire muri comment niba mushaka udufilime tumeze nk'utu ngutu nkomeze ntubakorere, kubera ko muri iyi minsi sindi kumenya ngo muri gukunda izihe. Nuko hano ku ruhande hari umudamu wacu, birasa naho bamaze kuba bamwica. Agasore katangiye kumwenyura, nakicanye gashyashya nyagasani, karamwishe karangije karanamwenyura, shaka araserebura. Birasa naho umunyamakuru kazi bamuhitanye. Nuko umwicanyi yise ajya gutegura akaraporo agomba kuba yakohereza sebuja. Nuko twavuye ku mwicanyi tugaruka kuri Dujini. Hano yaje yirukanka, arangije aza guhobera Jay, arangije aramuhobera, aramubaza ati umeze neza? Nuko Jay yaramusubije ari no kumwenyura, amubwira ati ngiye meze neza nta kibazo mfite rwose. Ati se wari mfitiye impungenge? Twavuye aho ngaho tugaruka kuri baba polisi bakorana na Dujini, bari bakiri mu iperereza. Hano abicanyi bamaramaje babazengereje, bamereye n'aba bantu. Nuko Dujini baramuhamagaye kuri telefone baramubwira ati uriya munyamakuru kazi agiye kuba yakicwa, turi gutekereza ko ashobora kuba yaba yakicwa akanya kariko kose. Ati bamuhamagaye baramubura. Nuko Dujini yese azabwira Jay, aramubwira ati ugerageze wiyiteho, wirinde nuramuka hagize ikibazo kibaye uhite uhamagara polisi turite tugutabara. Ati ngiye kuba najya kureba ahandi hantu ngo habereye icyaha. Ati wiyiteho, ngiye kugenda nihuta njye kureba uko byagenze ndebe ko namenya amakuru. Nuko ku ruhande musaza wa Jay yarabyitegereje, ari mu buryo Dujini ahobera mushiki we, byaramubabaje cyane. Nuko Dujini yaraje aza ku nyubako y'umwicanyi barimo kuba bakeka, aza kureba. Bisa naho yaje kureba kwa mukuru wiwe. Ahageze bahita kubitana n'umwicanyi, arangije yahise amufata. Ako kanya bahita atangira kurwana. Umwicanyi yari yitahiye mu rugo. Nuko ako kanya Dujini yaramubwiye ati Siyoni. Umwicanyi yese yikangamo, ninde uzi izina ryanjye? Ako kanya yagize gutya ahita ashaka uburyo agomba kuba yamucika. Yaramubwiye ati ntabwo uri buncike uyu munsi. Nuko umwicanyi yarebye gutya areba umwana, arangije ashaka kujya kumwica. Dujini ahitamo kuba yatabara umwana,
ariko umwicanyi aragenda. Nuko umwicanyi amaze kuba yabacika nta kindi bakoze, bahise bajya guhamagara iwabo kubera ko n'ubundi bari bahageze. Umusaza arangije yarabashwishurije arababwira ati nta kintu twavugana mutari kumwe n'umunyamategeko wanjye, nimba ari we mukeneye aba ari we muzavugana nawe. Nuko twavuye aho ngaho tugaruka kuri Jay. Jay yarasigaye akumbura Dujin akaza kuba yamureba kuri sitasiyo ya polisi ku kazi, yaje kuba yamureba. Nuko Dujin yaramubwiye ati Jay, ati wa munyamakuru kazi yishwe, atari ko yishwe n'umwicanyi wundi wigira nkaho ari umuvandimwe wanjye cyangwa akica kimwe na papa. Ati niyo mpamvu twahabonye agashoka nuko umwicanyi bamuzanye ku rukiko, wa musore bamuzana bari bamaze wenyine yarizanye azamuzanye ku rukiko bari bamumenye, yaje afite confidence kubera ko yarazi neza ko yambaye agashati keza cyane. Batangira kuba bamushinja ibyaha, batangira kuba bagenda mu bibazo byinshi agenda basubiza kimugaragaza yakomeje kuba yabihakana. Dujin yaramubaje ati se upfana iki na papa wanjye, kubera icyo wagiye kureba papa wanjye inshuro nyinshi? Ati niye mpamvu wagiye kumureba muri gereza inshuro nyinshi? Sobanura. Nuko umusore yarasetse cyane aramubwira ati umva, papa wawe riga n'umwicanyi ruharwa. Ati papa wawe nta mpamvu yuko ntawe ujya kumureba. Ati papa wawe ntari biryiwe. Ati ndetse na mukuru wawe najyaga kumusura. Ati twari inshuti. Ati naragiye nyine numva ndamwikundiye, numva mwiyumvishemo. Umusore ngo uramukunda? Twavuye aho ngaho tugaruka hano hari umukobwa wari urimo gutaha, yari kugenda wenyine ku maguru bisa naho ari Jay. Nuko akiri aho ngaho hari uwamuturutse ku mpande, arangije yahise amushimuta. Sinzi mbere yuko amukoraho, ni mushiki wa Dujin yaratashye mbere yuko umwicanyi amukoraho, yasa naho yaragiye kumwica. Umuvandimwe wa musaza we yahise aza arabyitambika, amaze kumwitambika umusore ahita isubirayo aragenda. Yaramwitambitse amutera icyuma, umusore bamuteye icyuma ni wa muvandimwe wa Dujin. Abicanyi birasa naho bamaramaje, barashaka kwica buri umwe wese, na mushiki wa Dujin nawe barashaka kuba bamuhitana, niwe bagezeho. Mubyibuke neza uriya musaza akorana n'uyu musore niwe bamutumye. Nuko twagarutse ngaha hari abari bari muri bisi, hari imodoka yari iri kwimura papa wa Dujin. Bageze ahangaha imbere yakoze impanuka, birasa naho iyi mpanuka ari ibyihebe byari byateguye kuba byayikoresha impanuka, ariko kubw'amahirwe polisi n'ubundi yaraje abafata babajyana kwa muganga kuko bari bakomeretse. Wa musaza hano kwa muganga hari uwaje amuhereza agafunguzo k'amapingu n'umuganga, birasa naho akorana n'umuganga. Yahise yifungura, arangije umusaza yishe abandi ba polisi yari ari kumwe nabo bari bakomeretse. Arangije umusaza yahise yiyoberanya yambara indi myenda arasohoka. Nyagasani umusaza yaratashye. Tugarutse ahangaha hari umusore, wa musore umuvandimwe wande ni umuvandimwe wa Dujin, yaraje aza kureba musaza wa Jay. Arangije aramubwira ati wa musore we, ati humura ntabwo nje kuba nakwica. Ati njyewe narahindutse, nashaka kuba nakubwiza ukuri ko hano hari aka video mfite kagaragaza umwicanyi wishe wa munyamakuru kazi, yagasigiye wa musaza wa Jay. Arangije musaza wa Jay yaje kureba Dujin. Arangije aramubwira ati Dujin, ati se hano mfite video, ati ndashaka ko umfatira umwicanyi wa nyawe, hano harimo video. Ati waragerageje ibishoboka byose ushaka gufata umwicanyi ariko byarakunaniye, gusa hano nari nkuzaniye ikizibiti, hari video yafashe umwicanyi arimo kuba yakica umunyamakuru kazi, genda umufate ubu noneho ufite ikizibiti, ahubwo igisigaye uramufata ute. Nuko Dujin yaragiye arakomeza akora iperereza rye. Mu kwitegereza neza yabonye adresse y'ahantu imodoka y'uriya musore yaparitse uyu munsi. Arangije atangira kuba yayikurura. Mu gukurura neza asanga iherereye muri quartier wa mukobwa atuyemo Jay. Mu kwitegereza neza hano aho batuzanye batweretse Jay umwicanyi yamaze kuba yamugeraho. Nuko ku ruhande wa musaza afande wa polisi yari yaje kuba yareba mama wa Dujin ngo amenye ko byibura ameze neza. Baba bari gukorana, buri wese akagenda arindira undi, aho Dujin adahari bakamurindira. Nuko umusaza yahamagaye Dujin aramubwira ati mama wameze neza, namubonye nta kibazo afite. Ati ubu ngubu nawe ngiye kuba nagaruka. Nuko umusaza baravuganye kuri telefone. Dujin arangije byaramwenyuyemo arishima cyane, byaramunejeje. Nuko umusaza akimara kuva kuri telefone, ako kanya umusaza atarakupa telefone yahise aryo munigo, umwicanyi yamugezeho tayari. Nuko Dujin yafashe telefone arakomeza yumva ayo majwi y'umusaza, yumva umusaza ari gutaka, biramurenga, umusaza yarishwe. Nuko twagarutse hano tugaruka kuri mama wa Dujin, yari yibereye mu rugo ari wenyine, yagiye yihuta nyuma yuko atandukanye na wa musaza ajya kwihisha kuko yari yamaze kumenya ko umwicanyi ahari. Wa musaza yari amaze kuba yamubwira ko abicanyi bari muri quartier, ko na papa wa Dujin yatorotse. Nuko hano batwereka Dujin
Dujin yarakubisemo agakoti yarakaye yababaye byatari bitewe nuko bamaze kuba bakica wa musaza. Afande wa polisi asanzwe ari umuntu wiwe yamufataga nka papa wiwe, nuko Dujin yahise aza kureba ka kicanye. Yarakabajije ati papa wanje ari hehe? Nuko agasore karamubwiye ati yari yagiye gushaka mama wawe, atariko yageze mu rugo asanga wa musaza yamaze kumujyana yamucikishije. Nuko twagarutse hano aho umukecuru yarari, umusaza yaragiye kuba yamukubita akanyundo. Wa musore mukuru wa Dujin ahita hagera, barangije ako kanya umusaza yise ashaka kumwica. Nuko Dujin mu gihe yari akiri ku kiriro cya afande wiwe, Dujin yakiriye telefone yari muhamagaye, ni mushiki we wari umuhamagaye. Yaramubwiye ati mama yabuze, ati namubuze ahantu hose namubuze, ati sindi no kumubona kuri phone. Nuko tugarutse hano mu rugo, umusaza arenda kwica umuhungu wiwe ndetse n'umugore wiwe, arashaka kwica umwana na nyina. Umusaza arangije ako kanya yise asohoka. Polisi yari ihageze. Nuko umusore ku ruhande araza, mu kwitegereza neza yakubitanye na wa musaza arimo kugenda. Umusaza arimo gutambuka, umusore ahita atekereza ko ashobora kuba hari icyabaye. Yinjiye mu nzu asanga umusaza yarabahitanye. Barangije ako kanya bahise babajyana kwa muganga. Abaganga batangira kuba babakurikiranaho. Nuko twagarutse hano, Jay yari ari kumwe na manager mu modoka, bari bagiye ku gituro cy'ababyeyi biwe agiye kuba yabibuka anashyireho indabyo. Nuko mu gihe bari kugenda bahise batwereka wa musaza w'umwicanyi ukomeye yari ari guhamagara kuri telefone. Ahamagara Dujin aramubwira ati waruzi n'ibindi, ati Jay namushimuse. Nuko Dujin akimara kubyumva nta kindi yakoze, yahise ahamagara ba bagenzi biwe bo kuri polisi, arababwira ukuntu ibintu bimeze bagomba kuba bamufasha. Nuko bagiye kuba bashaka amakuru y'uburyo bashobora kuba babona aho uriya musaza ashobora kuba agiye kujyana wa mukobwa. Nuko yahise ajya kureba wa muvandimwe we, kubera ko basanzwe baziranye na papa we bazi ahantu ahitira agiye kwica abantu, bamurangiye ahantu ngo yororere imbwa. Nuko kanya Dujin yahise yerekera aho umusaza yororera imbwa. Akihagera koko yahasanze umusaza ariho ari. Bakimara guhura yaramubajije ati se umukobwa ari hehe? Nuko umusaza yaramubwiye ati namwishe, yapfuye, ibye byarangiye, nushaka ntiwongere no kumutekereza. Nuko Dujin yaraje agiye kuba yamukubita ka kanyundo. Yaramubwiye ati ndagukubita akanyundo. Arangije ahita yumva ku ruhande, yumva amajwi ku ruhande, hari wa mugore w'umuganga mu mwibuke umwe wacikishije uno musaza. Yaraje aza kwegera wa mukobwa agiye kuba yamutera igishinge kugira ngo amwaka amakuru yose ashoboka. Aje kumutera igishinge, mbere yuko akimutera umukobwa yaramutanze ahita kimwaka, ahita ari ukimutera. Nuko umukobwa nta kindi yakoze, yise ahamagara polisi kugira ngo ibe yamutabara. Yarangiye polisi amerekezo. Ako kanya polisi yahise imeneka aho ngaho. Kuri ruhande umusaza yamaramaje arashaka kwica umuhungu we. Umusaza yazamuye akanyundo agiye kuba yakica Dujin. Mbere yuko amwica ako kanya yatunguwe no kubona Jay ahasesekaye, ahita yitambika aza gufata Dujin ngo umusaza atamwica. Umusaza ntago ashaka kurekera. Umusaza aravuga ati reka nice Jay. Nuko Dujin yaramwitambitse, arakomeza aramwitambika, barakomeza baragigira. Umusaza bakira aho ngaho. Nta kindi cyabaye, polisi yari imaze kuba yahasesekara. Polisi yarahasesekaye igasesekarana na wa musaza wa Jay. Umusaza wa Jay nawe ni umuntu ukomeye cyane mu bintu by'amategeko. Nuko ibyo byavuye aho ngaho, umusaza baramujyanye. Tugaruka mu rugo, Jay yarasigaye ari kumwe we na Dujin bameranye neza, famiye ziragenda ziraryoha barishimana. Nuko baratubwira ngo Jay yaragiye abicyamamare handi muri filime, baramuzamura mu ntera. Nuko Dujin nawe baramuzamuye bamugira afande ukomeye cyane wa polisi mukuru cyane. Barangije bamuhereza ipeti, ndetse wo muvandimwe we nawe baragiye bajya kumufunga bamushyira mu gihano, ariko baramugabanyirije kubera ko yafashije polisi kuba yamenya aho umwicanyi agiye kuba yakorera ikindi cyaha. Baramugabanyirije. Nuko baratwereka Dujin yarasigaye abana we na Jay, barakundanye, baragenda bahita babana, baba umugore n'umugabo, barabana barakundana neza, batangiye kwishimana bimwe birenze. Dujin yahawe ibyishimo yari yarabuze kuvana mbere hose, yaranezerewe ahita aba umupapa mwiza. Dujin yasigaye ari we mupapa uri mu rugo uhagarariye famiye, yaragiye bose abitaho, yaba ba Jay ndetse na mushiki wiwe na mama wiwe, bose yarakomeje abitaho. Mbibutse ko umuntu ushaka gukomeza kuba yareba utundi dufilime yareba hano muri screen, uraza kutubona udufilime hano hejuru, uze kuba wakandaho ku dufoto uza kubona muri screen.
agafilime kacu natwe nahangaha tugiye kuba twakarangiriza. Mwakoze cyane abo twabanye muri kuva kuri episode ya mbere, ndabakunda cyane. Mwari kumwe na Boss Amani. Ibuka kumwandira subscribe, kanda like, jya muri comment umbwire aka gafilime waragakunze, nkomeze mbahereze udufilime nk'utu ngutu. Mumbwire mumaze iminsi mutigaragaza, sinzi ngo bimeze bite, sinzi ngo filime muri gukunda niziye muri iyi minsi. Murakoze cyane, reka dusubire mu kandi gafilime kari bukurikire.